Red Blue JD. When you read any book of the Bible, is you have missing information, don't you? I mean, they're never comprehensive. And those gaps in the narrative. Ngo mu mpamvu zatumye bizera Yuda Iskariyoti akabikira umutungo, ngo nuko babonaga bamwizeye kandi ari inyangamugayo. Ngo rero no kumuhitamo akamugambanira, nuko yabonaga ari we yizeye kandi nyine utazamuvamo. Gusa yanamwijeje ko ari we uzaruta izindi ntumwa zose. Rero ivanjiri ya Yuda ivuga byose yarabigaragazaga, kandi Kiliziya Gatolika itabishaka bituma abakuramo iyo vanjiri ya Yuda Iskariyoti bitewe n'ibyo bashaka kwigisha abantu. Ibyo bivuze ko Yezu ari we wibwira Yuda Iskariyoti kumutanga ngo bamufate, cyane ko yari anafite ubushobozi bwo kuba yanabacika, ariko ntiyabikora kuko byari ngombwa. Ikindi kandi urubuga traffbook.com ruvuga ko ubwo Yezu yigeze kujya mu ishuri akiga, Yezu nk'uko igitabo abakristo bizera kandi bagenderaho cyane kibivuga, umwana w'Imana Yezu Kristo yavutse mu buryo bw'igitangaza, kuko yavutse nta kumubonana k'umugore n'umugabo kubayeho. Icyo gihe nibwo umwari Mariya yatoranyijwe n'Imana iba ari we uhitamo kugibwaho n'uwo mugisha. Ku mpamvu urubuga Institutes Publications .com rugaragaza, rutubwira ko Yesu Kristo yavutse atabayeho kubonana k'umugore n'umugabo, ahubwo hakaba harimo kuba Imana yarashakaga kwerekana ko yo idakora nk'abantu, nyine atari ngombwa ko umugore n'umugabo bahura nyine baryamana ngo bakunde babyare, ahubwo ko byabaho no mu buryo bw'agatangaza. Ubwo yakosoye ikiremwa muntu muri za mvugo zigezweho. Yitwa David Kayiranga. Mu buryo busanzwe umuntu asama inda cyangwa akabyara ari uko abayeho kubonana k'umugore n'umugabo. Ni ukuri twasanganye ababyeyi n'abakurambere bacu, ariko byabayeho ko umugore asama inda akanabyara kandi bitigeze bibaho mu mateka ya muntu. Ngibyo byumvikanisha neza ubwo Yezu atarasanzwe. Indi mpamvu uru rubuga ruvuga ngo kwari ukugira ngo byerekane ko umwana uzavuka azaba umuziranenge, mbega nta cyaha azaba afite, cyane ko yanavutse ku mwari w'isugi utarigeze abonana n'umugabo. Uri kuri Red Blue JD. Hari abakana ko Mariya atabyaye, abandi bana bakurikiraga umwana wa Yezu. Ntitwirengagize ukuri kwa Bibiliya nk'uko bigaragara mu ivanjiri ya Matayo igice cya 13 ku murongo wa 55. Iyo yasomye neza usanga bene se wa Yezu aribo Yakobo, Yozefu, Simoni na Yuda utari Iskariyoti. Gusa nanone ibyo ntibivugaho rumwe, kuko hari abavuga ko ubundi ijambo bene so rishobora gukoreshwa ku bantu mutavukana mu nda. Ngo rero ibyo ntibyashingirwaho bavuga ko bari bari umuntu ba Yezu. Gusa ngo n'ubundi uyu mucunguzi wacunguye isi Yezu yari yarahanuwe na kera, kuko n'abahanuzi ba mbere bari baramuvuzeho bavuga ivuka rye ndetse n'ipfa rye. Mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 52 ku murongo wa 13 kugera ku murongo wa 14 umva uko yavuze: dore umugaragu wanjye azasagamba, azakuzwa yererezwe asumbe byose, nk'uko imbaga y'abantu yamubonye igakangarana kuko yari yarangiritse bitavugwa. Imirasire ye ntawe igihuriye n'iy'umuntu, n'uburanga bwe nibuse n'ubwa bene muntu. Aha ni ubwo Yesaya yavugaga ko azameze amaze kugera ku isi. Yafashwe ku gahato, bamucira urw'akarengane kandi nta n'umwe wigeze amwitaho. Ni koko yakuwe mu isi y'abazima ahanirwa ubugome bw'umuryango we. Ese kuki Yezu yahisemo kuvukira i Betelehem mu gihe Yozefu na Mariya baraba i Nazareti? Impamvu ya mbere rero kugira ngo asoze ibyanditswe mu gitabo cy'umuhanuzi Mika igice cya 5 ku murongo wa 1 kugera ku murongo wa 2. Muri iki gitabo handitswe ngo: ariko wowe Betelehemu Efurata, uri mutoya mu bihumbi by'i Buyuda, muri wowe niho hazava uzaba umwami wa Isirayeli akansanga, imirambagirire ye niyiteka uhereye kera kose. Nicyo gituma azaba atanga kugeza igihe uri kunda azabyarira, kandi abasigaye bo muri bene se bazagarukira Abisirayeli. Betelehemu wari umurugo usinziriye ku gihe
cyo kuvuka kwa Yesu ntwari ukizwi cyangwa ngo uhabwe agaciro nk'uko wahoranye uri mu nkengero za Yerusalem wari umurwa mukuru wa Israel. Hari umwanditsi wagize ati Yesu yavukiye i Betelehemu aho kuba i Yerusalemu kugira ngo ashushanye ubwo azaza mu mitima yacu mu buryo bworoheje atari nk'umunyacyubahiro n'ubusanzwe uhitamo neza. Iyi channel yitwa Red Blue JD ishyigikire. Noneho reka dusobanukirwe iki kibazo n'ibindi byinshi uza kumva muri iki kiganiro. Twibaze ese ko Bibiliya itajya ivuga ku buzima bwa Yesu kuva afite imyaka 12 kugeza ku myaka 33 ubundi yarabayeho gute? Ubyumve neza, ntabwo bishatse kuvuga ko Bibiliya itigeze ivuga ubuzima bwa Yesu, ahubwo hari byinshi uza kumenya muri kino kiganiro. Ese wabuze ko Yesu yagiye ku ishuri? Nibyo bindi byinshi. Ibitabo byinshi byagiye bitangaza ariko bitagaragara muri Bibiliya bivuga. Nitwa David Kayiranga, ikaza mu kiganiro. Mu by'ukuri kuri ingingo ntacyo Bibiliya bivugaho. Gusa twagerageje kureba niba haba hari izindi nyandiko zaba zibivugaho. Mu mwaka w'1887, Umurusiya warwanye intambara witwa Nicholas Notovich yavuze ko yasomye inyandiko yitwa Life of Saint Esau, Best of the Sons of Men. Ndetse n'indi nyandiko yasohotse mu Bufaransa mu 1894 yafite umutwe uvuga ngo La vie inconnue de Jésus Christ, cyangwa se ubuzima butazwi bwa Yesu. Rero yakurikije iyo mizingo yombi y'ibitabo avuga ko ubwo Yesu yavukiye i Yerusalemu afite imyaka 13 no kwerekeza isindi ubu ikaba ari intara imwe mu gihugu cya Pakistan ahagana mu majyepfo y'iburasirazuba bwacyo, ngo mu kujya aha isindi yashaka kwihugura no gusobanukirwa amategeko ya Buddha. Yakomeje urugendo yerekeza muri Puri Jagannath, ubu ni mu Buhinde, aho yaragiye kwiga ibijyanye na Vedas cyangwa se imyizerere y'abahinde ba kera Hinduism. Yamaze imyaka 6 aho i Puri Nilajilir Yanaland. Yakomeje i Himalayas akomereza mu Peresi, nuko aza kugaruka muri Yerusalemu ku myaka 29. Ikindi kandi urubuga truthbook.com ruvuga ko ubwo Yesu yigeze kujya mu ishuri akiga, Yesu ngo yitabira ishuri ry'imyuga ryari hafi y'i Nazareti. Ngo ibi kandi byari ikintu gikomeye mu muco wa Kiyuda ku mwana w'umuhungu w'imfura yabaga abaye umuhungu w'amategeko. Uyu ni Dan Brown ati Mary Magdalene was Jesus's wife. Magdalena yari umugore wa Yesu. Ubusanzwe umuntu wese muzima ashaka umugore cyangwa umugabo, ariko Yesu we Bibiliya ivuga ko atigeze ashaka umugore. None se ibi nibyo koko? The Lost Gospel, the ancient manuscript that claims Jesus married Mary Magdalene and had children, n'umutwe inyandiko y'ikinyamakuru cya independent.co.uk yanditswe na Professor Barry Wilson Simcha Djokovic mu mwaka 2016. Banditse inkuru bavuga ngo kwagaragaje nyandiko za kera ndetse n'ibisobanuro byazo bihishwe. Ayo mavanjiri akaba yaranditswe ahagana mu mwaka 1500. Mu buryo bwo kubisobanura byafashe urugendo rurerure kugira ngo babashe gusobanura izo nyandiko zidasanzwe zari mu rurimi rw'Ikiromani bazishyira mu Cyongereza. Icyo Vatikani yatinye Dan Brown we yarabigenzuye nuko abona ukuri. Hari inyandiko zanditswe kandi zigaragaza ko Yesu yashatse umugore ariwe Maria Magdalena, ndetse ko kandi yari afite n'abana. Ku bimenyetso birenze ibi wareba uko yagendaga n'uko yabanaga n'igitsina gore. Ikindi kandi twamenye uburyo hakoze politike kugera mu ifa rya Yesu. The Lost Gospels cyangwa amavanjiri yabuze muri Bibiliya ari ivanjiri ya Yuda Iskariyoti, ari nawe bivuga ko yagambaniye Yesu, ivanjiri ya Maria ndetse n'ivanjiri ya Tomasi zose zakuye muri Bibiliya, kuko zagaragazaga umubano wa Yesu n'igitsina gore by'umwihariko Maria Magdalena. Kandi ubwo Maria Magdalena yari indaya. Ese ubundi koko kuki izi ivanjiri zakuye muri Bibiliya? Gusa reka twe kubyinjiramo cyane, tuzabikorera ikiganiro cyihariye ubutaha. Rero ikizwi nka Da Vinci Code ikaba ari mu nyandiko ndende irimo ubushakashatsi bwakozwe na Dan Brown,
hagaragaramo ko Yesu yagiye mu gihugu cy'u Fransa ubwo yajyanye na Maria Magdalena nuko bakibanira bakanabyarana n'abana babiri. Sibyo gusa kandi ngo kuko n'ubundi iki gitabo cyitwa The Lost Gospels cyanditswe na Simcha Jokobovich na Barry Wilson kinavuga ko burya Maria uzwi nka nyina wa Yesu ngo ntiyari nyina ahubwo ngo yari umugore we. None se koko tubyemere ko byabayeho? Professor Mark Goodacre akaba umwarimu w'iyobokamana muri kaminuza za Duke University umva icyo abivuzeho. Sintekereza ko hari ibindi twashingiraho kuri iyi ngingo kuko nta kintu na kimwe haba iki gitabo cyangwa n'ahandi hariho hose kigaragaza ko Yesu yashatse Maria Magdalena cyangwa ko bari bafite abana babiri. Gusa ngo muri aya mavanjiri yabuze bakaba barayabonye muri 2012 baravuga ko babonye ijambo ryavuzwe na Yesu ubwe ngo my wife bivuze ngo umugore wanjye. Ariko ubundi ibyo byabyarabaye yari Professor Mark Goodacre arakomeza. Ikintu kigoranye ni ukumenya ngo ni ryari ibyo bintu byose byagaragaye ahubwo byahise bikwirakwira vuba kandi mu by'ukuri ari inkuru z'ibihimbano. None se niba ari uko bimeze kandi tuzi ko Yesu yabambwe ku musaraba agapfa bakamushyingura ku munsi wa gatatu akazuka ubwo ninde wabambwe mu kigwike? Urubuga nationalgeographic.com hari umuhanga Rudolf Kassel akaba umubwiriza butumwa kandi akaba yarabaye umwarimu muri kaminuza ya Geneva yo mu Busuwisi avuga ko Bibiliya ivuga ko Yuda ari we wagambane Yesu nuko akamugurisha ku 30% by'ifeza. Ariko akavuga mbere yuko Pasikiba ubwo bari bagiranye umusangiro bitegura urupfu rwe Yesu yihereranye Yuda akamusaba ko ari we umutanga kuko ngo Yesu ari we yizeraga cyane ko yari nawe yari yaragize umuntu wabikira umutungo ngo mu mpamvu zatumye bizera Yuda Iskariyoti akabikira umutungo ngo nuko babonaga bamwizeye kandi ari inyangamugayo ngo rero no kumuhitamo akamugambanira nuko abonaga ari we yizeye kandi nyine utazamuvamo gusa yanamwijeje ko ari we uzaruta izindi ntumwa zose. Rero ivanjiri ya Yuda ivuga byose yarabigaragazaga kandi Kiliziya Gatolika itabishaka bituma abakuramo iyo vanjiri ya Yuda Iskariyoti bitewe n'ibyo bashaka kwigisha abantu. Ibyo bivuze ko Yesu ari we wibwira Yuda Iskariyoti kumutanga ngo bamufate cyane ko yari anafite ubushobozi bwo kuba yanabacika ariko ntiyabikora kuko byari ngombwa. Ikindi kandi tutakwirengagiza ni ukubye Yuda hari abamufata nk'intwari kuko yemeye gukora ibyo Yesu yamusabye kandi yaramukundaga cyane ngo n'ikimenyimenyi cy'urukundo yamukundaga ngo nuko yamaze kumenya ko yapfuye nuko kumva ko kuba atamufite ari ubusa bigatuma yiyahura nawe. Ni ukureba niba kuko Yesu ari we wapfuye ku musaraba. crescentproject.org ruvuga ko Isilamu yemera ko Yesu ari intumwa y'Imana ariko ko batemera ko yaba yarapfiriye abantu ngo kuko Imana ntabwo ari naniwe kuba yamurinda ngo ibyo ni nabyo bituma batemera ko yaba yarabambwe ku musaraba. Bavuga ko Yuda Iskariyoti uzwi cyane nk'umugambanyi wamugambaniye ndetse n'ibya bisambo ngo byagaragaraga ko ari we bakwiriye gupfa gusa bakanavuga ko binashoboka ko ari Simoni wabambwe ngo kuko bamuhatiye kujyana nabo yikoreye umusaraba ubwo bari bagiye kubamba Yesu nkuko bigaragara mu ivanjiri ya Mariko igice cya 15 ku murongo wa 16 kugera ku murongo wa 47. Ni mu gihe urubuga Wellington Gospel Hall rwo rwemeza ko Yuda ari wabambwe uko ngo basirikare bafashe Yuda baramuboha bamubwira ko bajye kumugira umwami w'Abayuda bakamubamba. Nuko bamaze kumuboha bamwerekeza i Karuvali aho bakundaga kumanika inkozi z'ibibi baramubamba banamutera imisumari. Yuda amaze kubambwa ngo nta kindi yavuze usibye gusa kuzavuga ko bamubambye mu banyabyaha kandi azira ubusa mu gihe abanyabyaha bo bidegembye kandi ko apfuye ngo mu buryo butanyuze mu mucyo.
Ngucyo giye kandi Yuda yajyaga gusa na Yesu, intumwa ze zizeye ko ari Yesu yapfuye, no mu nyigisho za Barnabas zagaragaye mwaka 1979 ziracyagaragaza neza ko Yuda ari we wabambwe, ko atari Yesu wabambwe. Ibyo kandi benshi baracyabyizera cyane. Reka nkubwire kandi ko iki gitabo cyanditswe na Barnaba byakugora kukibona i Vatican, kiranahishwe cyane kandi kukizera cyane ushaka kumenya byinshi byatuma ugirwa nabi, kuko kirimo amabanga i Vatican badashaka gushyira hanze, gusa kiracyahari cyo. Nta muntu n'umwe uzi neza igihe Yesu yavukiye, kuko na Bibiliya ntagigaragaza. None niba ari uko bimeze, kuko twizize ivuka rye kwa 25 Ukuboza buri mwaka, niyo munsi koko Yesu yavutseho. Abahanga mu mateka bavuga ko ubwo binashoboka ko yaba yaranavutse mwaka wa mbere, mu mwaka wa 7 mbere ya Kristo, cyangwa se muri 4 mbere ya Yesu. Christmas cyangwa Noheli yizejwe bwa mbere mu mateka hari mu mwaka 336 mu gihe kimwe n'abaromani Constantine. Gusa bakavuga ko icyo gihe siyo gihe cya nyacyo bakoreragaho ibirori. Gusa ariko mu kureba inkomoko ya nyayo y'itariki ya 25 Ukuboza yitiriwe ivuka rya Yesu, Britannica.com ivuga ko mu mwaka 2021 aribwo Sextus Julius Africanus yashyizeho uwo munsi, nuko akawitirira umunsi w'ivuka rya Yesu, nuko nyuma uza kumenyekana ku rwego mpuzamahanga. Niyo mpamvu kuva ejo kugeza uyu munsi kwemerera umunsi bawizihiza. Byaje gusobanurwa ko bashingiye ku munsi wari uzwi cyane mu bwami bw'Abaromani, wari uzwi nka Winter Solstice, aho mu mpera z'Ukuboza usanga urumuri ruba ari ruke cyane kandi hakiri kare cyane. Rero uwo munsi 25 Ukuboza wari umunsi w'abapagani bizihizagaho imana zitandukanye by'umwihariko iy'izuba no kubayisimbuza ivuka rya Yesu Kristo. Nana kubwira ko izina Noheli riva ku Kilatini bivuga Natalis Dies, bishaka kuvuga ngo umunsi wo kuvuka. Hari n'abavuga ko bishoboka ko byavuye mu bihugu by'abagarua abakurambere b'Abafaransa, aho bavugaga ngo Noio Hel. Noio bivuga ikintu gishya, mu gihe Hel bivuga izuba. Ubwo rero iryo jambo Noio Heli nibwo umva Abanyarwanda twarese twivugira ngo Noheli, aho kuvuga ngo Noio Hel bishatse kuvuga ngo izuba rishya. Ibyo kandi nabyo bikaba byaraterwaga n'iyo mpamvu twavuze haruguru, gikuba barabaga barabuze izuba, nuko bagira mu gihe cy'izuba rigarutse, wenda bageze mu gihe cy'impeshyi bakabyiziza bavuga ko babonye izuba rishya. Ubwo rero muri rusange ntabwo igihe Yesu yavukiye kizwi, ahubwo uko twizihiza Noheli kuwa 25 Ukuboza buri mwaka bifite imvano. Ubwo wari umunsi wo twita abapagani bizihizaga imana y'izuba, kugeza uyu munsi Yesu kuri bamwe n'Imana, umwana w'Imana, kuko baramusenga bakamwambaza kuko yari umuziranenge kandi ko yibitangiye ku musaraba. Abandi nabo bamuha agaciro ko kuba intumwa y'Imana yari yaraje gusohoza ubutumwa bwayo ku gihe kizagera akagaruka, kandi abazaba barakoze neza akabajyana iwe aho yavuze ko azabajyana. Nitwa David Kayiranga, ngushimiye ko mu mwanya wawe nukomeza guha umwanya Red Bull JD. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora? Ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana, kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si,
abarenga miliyari enye muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiribanga ko ari we wese. Uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire, abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo, wahamagara kuri 0788 536 55. Red Blue JD.